Gusa ntimugamaye. Kuko nafata se njye ntabwo nasubira. Subira mu rugo. Kuko umuntu azaramo n'amabere ka nyina. Nawe. Ndaguha nyoko. Nanjye naguha. Cyangwa ndaguha nyoko. Nanjye naguha. Ewe, naho urenga, naho uri buvanga. Ewe. Umva rero, kamubwira Rafiki, urasubira mu rugo, ntusubiranye. Njyewe subira mu rugo. Nakubwiye ngo subira mu Njye rugo. nawe washatse undi ninde? Njye nawe washatse undi ninde kurangira subira mu rugo? Ibyo kucyo se birimo? Ibyo wazanye ngo ubeho neza, ntabwo wazanye. Ubaho neza ni akazi ufite mu rugo gukora. Nziritse mu rugo, ndi inama se. Wagombye kuva mu rugo ariko ubanje wabindi. Mubwire. Njyewe uratinya kuko nafata se. Wasubira mu rugo, ntusubira. Njye ntabwo nasubira. Subira mu rugo. Ngaho mbabarira rwose. Subira ngaho. Ariko ngo amabere kanyu ndabere uko kabyara. Njye none kuza. Ariko cyangwa umuntu azarongora arongora n'amahabara kuko nuko kabyara mwe. Ndakarongora ishuka mwa. Abagore baragwira. Niye muko. Ubu nanjye nafashe amafaranga kanjye njya gutanga miliyoni ngo ndikuze koko. Ndavuze ngo subira mu rugo. Nagusubirayo. Shano, eh! Arukanga aho wantumye. Ndakukunda. Uzi kuntu umuntu azaramo n'amabere ka nyina. Ndaguha nyoko. Cyangwa ndaguha nyoko. Ewe, naho urenga. Naho uri buvanga. Ewe. Ariko niba narakurongoye subira mu rugo. Turabona turi kumwe njye nyina mu rugo ugiye. Nakukubita wowe. Nakukubita. Ehehe, kwenda gutura hasira. Ariko yenda yuko mbabarira udusubire mu rugo mwana wa mama. Ntabwo nsubira mu rugo kuko Oya shando. Ariko wowe wajyaga upfukamira. Uri na mwiza, urasa neza, urasa neza. Yagusa neza ntabyo, ariko ndeka. Mama we, nibyo ndadusubire mu rugo reka. Oya, oya, Shari nari ngukumbuye nawe ko shari. Amenyo karindagiye, genda we, Eh, wigendere. Ariko se nakubwiye ngo ndekuriza imyenda utayica. Umva nkubwire mwana, ni mama garanya karara arakumerera nabi. Mawe. Nyoko yakubwiye ngo ntushare mu rugo uje uritonda. Nitonda se nitonda ibintu. None Uzagenda utange si uko narongoye igituku buriya. Ndatukuriza amazuru se. Eh, Asoni. Ntaho wasubira mu rugo tukajya mu ntuza. Ntabwo nasubira mu rugo. Ariko ntushendere raporo mu gitanda irakorwa nande? Bigeze saa 11 we, bigeze. Oya, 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 ndagukeneye fa tugende. Oya, ndagukeneye, ndaguterura rero, ndaguterura mugore wawe. Ariko se shasheri, oya shasheri, wajya tukajya mu rugo. Ugiye gutekereza zazuke mu muhanda mu kabari kandi duheruka kera. Mwana we, hasi ubu kuko ndabivamo ncitse umugabo none ndabona n'abakiriya babuze, ndetse wari hehe mwana? Telefone wenda muhamagara. Cyagutandukanye cyane. Amafaranga nagikuye. Angahe? Nagikuye amafaranga menshi cyane. Angahe? Maze ko nawe isiko yawe kugura 500. Yesu nyiri wagutinyuka kukavuga amafaranga yawe. Yesu, Ati umva nawe amafaranga yaguhaye nuko yaje umugabo wakujyana usibye kose. Umva yanjye neza neza, ahubwo wowe wasigaye. Umukobwa uteye umukobwa yabareze ko nawe Reba ariko uteye wowe. Ashobora atari kuri sayizi. Wapi, nta size mbona. Mujye murekera mwana, twe twashatse neza nubwo mfite umugabo w'ingegera aho ngaho. Nyine nta kuntu byagenda ariko wumva. Naje gushakira abantu umugati. Ubwo se we nibutse agatekerezo, wajya wajya kuzana Kirezi tugakorana umwuga, nkareba ko turajya tubona ibyo. Tugakoraho mwana, Yesu we, ibyo ni Kandi ugenda kweri, ndamusanga mwese nta telefone mfite mwana, kandi nawe iyaye bayiwe. Kirezi kumva naze mwana dukora aka kazi turebe ko Kandi mwereke ngiye kugenda, nimusanga mu rugo yicaye. Umva umuhitamo turumva. Cyangwa tujye gushaka umugati. Yego pe, ariko njye sinararusha kuko koko yiragiye kuzana Kirezi weye amukoresha uyu mwuga, ariko ntayumva nawe. Tujyanye. Ngwino uhagarare hano ushake abagabo, urebe ukuntu gushaka umugati bivuna, uranyumva? Ariko se neye ko mbona uzanye Kirezi hano ni ukubera iki? Nshaka ngo kimenye ukuntu mvunika, kijye kigwa kireka kunsuzugura, uranyumva neza? Ariko Kandi nari nari nabyo ahubwo gakore, umva. Narigeze gushaka umugati, nawe uce hano ugende. Umva, ntacyo, umva, njye sinabikora. Ndavuga ngo Urabizi ko shingaraza amaguru hano urebe ukuntu mbona, uranyumva? Urebe ukuntu mbona, jya ushakira umugati ukigura, uransuzugura shikama wumve. Yaragiye aratenena abase nk'iki. Wabyuhure ko njye numiwe mu rugo barangiye igwa mbasikaye n'ikaramu ukabona nabi. Ese na telefone nawe ikibazo? Afite amaguru ye, amaboko, byose ubu ntacyo Nihaje ibintu byo kwirizariza hano ni mu kazi, ntabwo bwo kwirizariza. Yo yo yo, indaya, indaya, muraho. Ha, ubwo uri kubyanga wasanga ufa ushaka 100 kira. Uyu muturuka se bavuye 100 ryonyine. Ehehe, utakame wangaruza 100 ryanjye, wangaruza 100 ryanjye. Heye mama we. Kujya hera. Eh, wa mugore we, nawe uteye nk'ikiyote waje ku gasima koko. Ariko Ariko abantu baranagiraga ngo mukagera ubu naye mu rugo ngo uje gushaka amafaranga ku gasima. Eh, ibyo abandi bafite nafite ni ibiki? Icyo namenye se abandi barakemura aho yakuvuga amakuru yawe se? Amakuru ni meza nawe. Eh, ndabona umeze neza yo bambe. Eh, ariko hano hari akana kameze fresh niko igisoko kiri kuya kugira nawe kiki. Nakubwiye ngo umenyere akazi. Shamenyera akazi, abagabo urabegera. Abagabo urabegera. Waje uje mu kazi ibintu byakuzanye. Nampaye nka sikoze muri no kusetsa we. Niko warusha iki? Warusha iki? Igeze irarata shari. Igeze. Ungaruse amafaranga 100 kajyanye na kuhasha. 100 ryawe ripfa kuba ryanditse ku mufuka. Ibyo byo kunyikaragura nanjye ndabizi we, urumva? Rero kwikaraga. Ariko Reka twumvikane. Iki cyihorere. Nyine nakunze uyu. Ndashaka kugisha amajye uragenda. Mukabiyote yaje ku gazima karabona amafaranga. Umva, ndaguciye arandagiye. Gacire mama. Yes. Ndaje mu kazi kose. Uri ni umwana mwiza, iki kirashaje. Yes. Nyine, mbwira amafaranga umakeya. Ikintu gituma ngira varute ni iki? Kubera ko ari ndaba ngiye. 50,000. 50,000. Aha, ini hafi inani 2 wani cyabiri. Urumva? Aho si ndaza ku kazi mundi mwabaye gute? Eh? Ndaza mwabaye gute? Nyine nanjye ndi kubera ambo garutse 100 cyanjye nigende. Inkoko se uri kugura cyangwa ni Sha, inkoko irahenda wowe uzi. Ahubwo ibaze nawe. Abagabo baje kwanduza sida. Nako naho nyigwaye. Nicyo Umuntu urwaye imitezi, reba, ariko reba wowe koko, umva cyane yira agiye kugenda gutera imitezi, umva simbizi ahubwo ko buzagenda. Wafuranga ukajenda. Genda se genda. Ubwo urangaruza amafaranga kanjye, urumva? Urangaruza amafaranga kanjye. Wowe, hanze baba byi. Nawe amabyi wa muntu. Izi ndayara. Twaba turi amabyi se bikagukura iwawe. Mu bantu mvugana nabo. Ntabwo urimo wowe. Ntabwo uri. Amafaranga kanjye uri mukamera zijya mu kamera. Oya, ndibuza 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 ndimugamaye. Naho ndibuza amafaranga kanjye. Kugenda wakagore ubu nakwera kuri ubu.